eri twahuraga nkumva ngiye kukubwira ibintu birimo kumbaho ijwi rigahita rivugira inyuma yanjye rikambwira ngo ceceka wanze kumva ndongera nsubira gusenga ndabibwira ati rwose Mana we namaze kumva umuntu uti rero ndakubujije uriya muntu uzamusange noneho ndota inzozi ndota ngo turi kumwe turi kujya ahantu ariko ngo yacukuye icyobo ngo agerekaho nk'ibintu bimeze imitumba y'insina ashyiraho nk'ibitaka ariko imitumba yoroshye cyane kubyo ntitwakandagira turagwamo twese tukajyana noneho rero ngo ndota tugeze aho hantu ngo ndi kuhabona imbere yanjye ariko nkibwira ko ari nk'inzira bahakoze nshyashya noneho ngo umuntu ahita ampamagara mu nzu arambwira ngo umugore ngo uhagarara aho hantu ngaho imbere nuhajya uragwamo mpita musezera ndamusezera yanga ko umusezera arambwira ngo twaye tunyure hariya noneho ngo nkajya mbona ngo arimo nko kwivugisha ngo tugwemo ngaho kugira ngo unyange hanyuma turenda kuhegera wa muntu umumagaragaraza ncikuza akaboko bitankanguka ariko nabwo sinabitindaho njya gusenga mbwira Imana ati Mana rero ngenda kubohoye yari yantumye umuntu ngo nagizaza ngo nagizaba iri muri ubwo bukwe ndabwira ati genda kubohoye rwose ntuzaze yego ndabwira ati genda kubohoye suzaze ariko aho kugira mama wanjye asebe ati wa Mana wenda ngiye wenda kubohoye ntuzaze ego nakanwa kanje ariko mbere mfite nk'imyaka nka 17 nenda gusatira 18 nigeze ndota inzozi eri ibi bintu ngiye kuvuga nurota inzozi ukabyuka uzibuka buryo uzazandike nigeze ndota inzozi ndabyibuka ku rusengero iwacu nasengeraga hari mu itorero rya Kicukiro Sheri ku mudugudu witwa Niboye twari dufite ukuntu bari batugabanyije amakorari kubaka ibikuta by'urusengero bari baguye urusengero baduha abantu bari kunyumva baho barabyibuka abantu bari bahari icyo gihe nibo bumviye uyu buhamya barabyibuka twari dufite ukuntu bagiye bavuga ati korari yacu Penuel yubaka igikuta cyo hepfo korari deni yubake hariya mbese baduhaye ibice n'ibyiciro nyine hanyuma mu ijoro ndi buzinduka njya ku rusengero ndota inzozi ndota ngo nakoze ubukwe ngo noneho ngo uwo muntu wari umugabo wanjye ngazana imodoka nyine taxi voiture zindi zifite amabara y'umuhondo zifite ka taxi hejuru nyine kakano kanitseho taxi nyinjiramo nyine nk'umugeni turagenda ngo ngiye kubona mbona nyine maze kwinjiramo n'uwo mugabo ibindi by'abakwe n'ikintu bimbaze icyo nzi cyo nuko twinjiye mu modoka twamara kwinjira mu modoka tukajya mu muhanda ugororotse umuhanda nyine wa kaburimbo ugororotse ariko kuri kote yo hepfo sinahitegereje ahubwo nitegereje kuri kote yo haruguru hari hameze nk'ahari ishyamba hari ishyamba iryo shyamba ryari rimeze nk'ishyamba rya kimeza ishyamba rinini rya kimeza ririmo n'ibyatsi rya kimeza ridahingwamo ariko hari ukuntu hano haba hari amazinga y'ishyamba hano hari andi mazinga y'ishyamba mo hagati hagiye harimo nk'ibyatsi n'ibiti batemye ukuntu ubona wanyuramo nyine bitakubangamiye mbona turi kunyura muri uwo muhanda nyine udafite amakorosi ndo turi kunyuramo ngo turirukanka cyane imodoka irihuta cyane ngo haje umuyaga mwinshi ngo inzugi zivaho inzugi z'imodoka zivaho ziratakara ariko zavuye kuri kote gewe ndimo umuntu arazamfata akaboko arambwira ngo va muri iyo modoka ngo uwo mugabo si wawe ndi umwana nyefite 17 umuntu nazirotoreye ngiye kumuvuga nabona ubuhamya azabyibuka Ngewe narinzi ko nshobora gutereta kwinginga gitifu nkamuririra akankira ku rutore rw'abagomba gusezerana. Gitifu nazindukiye urumva nari maze iminsi mushaka akambwira ati wowe nkubwo urashaka umugabo w'iki koko waruhinja. Avuga ati wapinge narakuze. Mwereke invitation. Nabwira rwose giti mbabarira ati ntago mfite umwanya wo kukwakira. Ariko nza gufata decision nzindukiriwe mu rugo. Umukozi warankingurira yaratuye Kabeza. Hirya imbere hafi na Matutina. Hanyuma aranyakira amaze kunyakira arambwira ati umukozi we nguma hanze numvaga mfite amarira menshi numva nsebeje mama wanje wibaze mama wanje wari watumye mbohora Imana ati ntizirirwiza numvaga kubaha mama wanje aricyo kintu cyambere cy'ingenzi kandi n'uyu munsi banumva mama wa umuntu ari umuntu wo kubahwa abantu baba mama bubahwe. Hanyuma ndagenda Gitifu rero haje nyuma yanjye haje abandi bantu benshi ariko nkobanga mu gitondo yarabyumvise hari n'umukozi we yarabimubwiye ntago mbizi. Abantu rero baje hanjiye umupapa w'umunyamurenge arababwira ati umwana wazindukiye hano umukobwa nabari uzi. Ndinjira muri salo ye kumbaza ibibazo ndarira koko ndarira ndikunenga. Gitifu ati wowe wa mwana bigenda kubwiriye watashye ukajya mu rugo. Ndabwira Giti ubukwe buri kuwa 6 kuri 19 urambwira yuko ndabwira mama ngo iki nawe uri umuntu mukuru mbwira ukundi ubwire mama. Ndabongira ati mu bwenge Imana yaguhaye mu bushobozi Imana yaguhaye ufite ubushobozi bwo kubwira ADPR kansezeranya
gitifu yibuka umutwe umwana araha nagiye kubona umuntu akuye mu modoka arambwira kuva muri iyo modoka nambaye ikanzu y'abageni nyine n'agatimba arambwira kuva muri iyo modoka umugabo wawe suwo ahita anyereka mu mpinga y'umusozi hejuru rwose ku buryo wakora nk'iminota 20 kugira ngo umugereho arambwira ngo dore umugabo wawe nguriya mu mpinga y'umusozi ntabwo amuribaga yaranteye umugongo mvamo nyine arandekura nzamura gutya amakanzu ndirukanka nka byo bintu byo muri filime ndirukanka mugeraho muhobera kinyuma nyuma nyine anteye umugongo njyewe ndi inyuma y'umuhobera mbera mfashe mu ndaye deja ndakanguka. Yes, reka ngusubize kandi nkwifuriza ibihe byiza aho uherereye hose Aziya, Australia, Burayi ndetse n'ahandi hose mwumva ururimi rw'ikinyarwanda. Reka nguhe ikaze niba wumva utamerewe neza, ihangane ejo bundi nawe ubuzima buzaba bumeze neza. Uyu munsi niba byanze ejo bishobora gukunda. Komeza ukore cyane, Imana izaha umugisha imirimo y'amaboko yawe. Siko Teddy? Nibyo, Imana nyine iba hafi yacu buri munsi kugira ngo iriho umugisha imirimo y'amaboko yacu kugira tutazicwa n'inzara. Kandi yavuze yuko ngo nta mukiranutsi wawe uzagira uti uzicwa n'inzara. Nta nubwo umwana w'umuntu ukorera Imana ntabwo azasabiriza. Wapi? Reka nta nubwo azambara ubusa. Teddy, umeze neza, urasa neza. Umeze neza, harakonje ariko. Okay. Harakonje ariko burya gukonja nibyo sawa cyane kurenza gushyuha. Nta kintu ushobora kuba ukonje kwambara agakote kumva ubuzima bugenze neza ariko yishyushye. Wagenda wambaye isengeri cyangwa ugakuramo imyenda isengeri ugomba mvuze nko kuba mama ni nko kugenda wambaye nk'isutiye mu muhanda. Hagura abana bamuse bagenda bambaye ubusa mu muhanda. Bambaye ubusa. Bameze nyine nk'abambaye biyenda gusa no kwambara nanone bisa no kwambara ubusa nyine biraho hagati n'abo. Bavuga ko bambaye ubusa. Meze utese rimwe. Ndemeze neza ndashima Imana. Uherukanye na kera. Sha nyine waranyanze. Ubona ntarabaye inzobe se. Arutsigengera mu muhanda bambwira ngo ko wabaye inzobe. Akagotorera nyarwanda. Ubona ntarabaye inzobe, abantu ntabwo bari kundeba. Pyuri gikara cyinshi. Nabaye mukarage ngo nsa na wa muntu. Nayimvuze ngo reka tubyore. Teddy, none se twari duherukanye kera, twagiye tuganira ku biganiro bimwe na bimwe, ariko uyu munsi abantu mwakunze Teddy ni n'umuhanzi. Teddy si umuhanzi, waturirimbiyeho gato y'ubundi. Yes. Siko burya mbyibutse. Kwambara ibintu by'isindi wishobore we ko ntigeze. Yes. Virangwiye guhimbaza Imana iminsi yanjye nkayikoresha nyikorera ingingo zanjye zose zikayubahisha ngamyaho si by'imbaraga yakoze nkizera ntuje ntegereje ingororano. Uranunguye ariko nta kibazo. Abantu bumvisha message yuko imirimo ya ingingo zawe zose ziba zigomba guhimbaza Uwiteka. Teddy, uyu munsi rero ntago turi buze kujya ku gihande cy'ubuhanzi bwawe nubwo nacyo tuzakigezaho, ahubwo tugiye kumva inkuru yawe cyangwa ubuhamya bwawe ubundi kuva Teddy avutse kugeza aka kanya. Muzumvamo n'icyo gice cy'ubuhanzi. Tuzakora episode menshi, ariko uyu munsi turaza kuza guhera kuri episode y'ubuzima bwiwe muri rusange, ari umwana kugeza wenda agejeje aho ari buze kuza kugarukiriza kujya tuzakomeza ubutaha. Ubundi amazina, urahera ku mazina yawe nyine nk'umuntu, introduction ya Teddy ninde? Yego, nitwa Teddy Umugwaneza. Nyine muri kumbona ko mvukana n'abana 13. Ndi umwana wa 8, ariko ngira ngo buduhari turi 7 niba tutari 8 muri ibyo bice. Ntabwo turibuze kubitindaho, nyine abandi barapfuye, ubwo dusigaye turi 7 niba atari 8 hafi aho ngaho. Mu bana bangahe? Mu bana 13. Hanyuma urumva navuze ko ndi umwana wa 8 nkaba ndi umukobwa wa 3 iwacu. Uya hafi.
ibyo bintu ni bibi aka kantu ntikakaze mwazaze mwaka nyiraminani ni kabi oya ibyo ni imico y'abanyarwanda umugwaneza Teddy Nyiraminani nitwa Teddy umugwaneza cyangwa umugwaneza Teddy reka dukomeze hanyuma narakuze nyine navukiye mu majyepfo karere ka Kamonyi ndakura nyine ubuzima bwo nta kwirwa gusubiramo ngo nize primaire ahango niga secondaire ahango niga ikintu mva ari okay hanyuma igihe cyaje kugera rero nza mu mujyi wa Kigali naje nje kubana na musaza wanjye yari yarapfushije umugore hanyuma nza kubana nawe i Remera nari ndi muto nari nshikirije amashuri hanyuma nza kubana nawe i Remera ntangira gukora hari hakiriho agasoko ka Kabeza abantu bahazi abantu bazi Kabeza habaga agasoko muri za 2007 2008 2009 gutyo hanyuma rero ndahakorera icyo nshaka kuvuga ni iki nshaka kuvuga cyane cyane ku buzima bw'urugo ntago ndi butinde cyane mu bwana no mu bukobwa no mu biki gusa nakuze nabaye umukristo kwa kuno umuntu asobanukirwa Imana mfite imyaka nk'icumi ndi umwana suko iwacu mu rugo ari abatambyi iwacu n'abakatolike niko abantu benshi bakunda kuvuga ngo nyine abantu bazi ko abantu bakijijwe bita ko bakijijwe batari abakatolike ariko iwacu bari babantu cyangwa se ni babantu bita bangeso nziza hanyuma nza kugenda nkurikiye mukuru wanjye nagiye ahantu ADPR igira utuntu bita ibintu bita icyumba njyayo nsanga mukuru wanjye wari umwiyemezi cyane ari kurira barambwira ngo umwuka niwe uri kumuriza numva nyine ngize amatsiko numva ntibaza ikintu kiri kuriza vanisi ni igiki nyine numva ntago mbyumva yari umukristo nawe yari yarakishijwe rabe mu ADPR ariko ngiye muza atari mu ADPR nyine bazaga iwacu mbona ari abakobwa b'inkumi nyine biyumva cyane ntahatinze rero nanjye njya kuba mu ADPR ndirimba muri École de Dimanche ndasamuka nibuka ko nanahimba indirimbo ya mbere nayihimbye nyine muri korale y'abana ntabitinzeho nyine naje kuza i Kigali hanyuma rero mbana na musaza wanjye turabana igihe kiza kugera nyine ntangira ubwo buzima bwanjye ntangira gukora ku giti cyanjye ntago byari ibintu bya danje ariko kwa kundi umwana w'imyaka 16 17 18 ku myaka 17 ngira ngo nibwo nabitangiye 18 wikorera ukomeye bya danje ko ukomeye wumva nyine niba ufite bitanu byawe nta muntu deja wagushuka nkunda no kubwira abana b'abakobwa ngo bajye bagerageza bakore kuko nugerageza gukora nta muntu uzagusuzugura nta muntu wapfa kugusuzugura ugerageza gukora hanyuma naje rero gukundana n'umuntu ubundi ntago muri njyewe harimo ko ibintu byo gukundana ntago nabigiraga nari umukristo mwiza nari umuririmbyi mwiza muri korale yanjye kandi numvaga ngomba no kuba mfite ubuhamya bwiza ngomba kugira ubuhamya bwiza murabizi rero muri iyo myaka 18 umuntu akundana abakundwa nyine tu kundwa utazi nyine aho biva niyo bijya ariko kandi ukundwa buriya niba hari ikintu kimwe nabonye gukurira mu kirokore bikugira nk'umuntu uri ba muri frigo na bino bintu byo hanze ukabona kana kagakobwa karasohotse kagiye gorara mu kabari ukabona kana kagakobwa kagize tugeso yuri umukristo mwiza warize gusenga no kwiriza ubusabyo ntago bubizi rero ntago nzi ko basura abahungu ntago ugiye nari mbizi nzi kari icyaha ariko se ni icyaha ubundi kugeza ubu ntago nabona icyo ngusubiza kandi baraje gusobanukirwa aranakuze narakuze ubaye n'umubyeyi urabivuga nk'umubyeyi narakuze ariko kugeza aka kanya turimo kuvugana twicaranyaha biterwa n'umubano wawe n'uwo muntu ugiye gusura niko navuga sinakubwira niba ari bibi cyangwa ari byiza nta myaka afata izibaho se uburyo ugomba gusura umuhungu byibuze uri hejuru y'imyaka 18 hako ngimba numva kuri 21 aribwo wabigerageza kuko no kugira ngo usure umuhungu agutera imyaka 18 buryo umuntu abakiri umwana no kumva leta yagereranyije ariko 18 umuntu abakiri umwana naje rero kurambagizwa n'umuhungu umwe nyine mu presenta musaza wanjye bavugana ko azajya gutanga inkwano nyine atanga inkwano harakwa je ntazi ngo atahahe ntazi ngo atahahe ntazi ngo abahe ibyo byose
kuba utahazi ni uko yabishakaga cyangwa ni wowe wabikora? Njye ntabwo nabaga mbishaka. Ntabwo washakaga ntabwo nashaka kujyayo, numvaga ndi wanisha ubutumwa bwiza. Numvaga umuntu w'umuririmbyi uhagarara imbere y'abantu nkaririmba, nkafata mikrofone nkaririmbira abantu bakafashwa kugira ngo bambone nsohoka mu mageto y'abahungu. Numvaga ari ikintu ntakora, atari uko ndimo gutekereza yuko wenda hari icyo ari bungire. Ngena n'isasi njya nemera ko umuntu afata undi ku ngufu. Ntabwo nyine mba numva mbyimagina ko umuntu umwe, abantu babiri bonyine, umwe yafata undi ku ngufu. Ntabwo ngiye mbyimagina ngo numva ari byo. Icyo tugisimbuka ze nacyo ngambiriye, ariko kaba kanyuzemo. Hanyuma byaje kugera igihe nyine bamaze gutanga inkwano, bajya gusubaka iwacu nyine mu karere ka Kamonyi gusaba no gukwa. Barasaba barakwa, birarangira. Bamaze rero gusaba no gukwa, nibwo natangiye guhumuka, ntekereza ko ngiye gushyingirwa. Ndavuga ati harahiye, ngiye gushaka. Ariko nyine iyo uri muri myaka, ubundi imyaka nari mfite imyaka 19. Imyaka 19, kubera ko yari abizi ko ndi mutoya, ambeshya ko yandikishije ku murenge. Je ntabwo nari mbizi ukuntu bigenda rwose, sinari nzi procedure, sinari nzi ikintu na kimwe. Hanyuma gahunda zacu ziwacu z'ababyeyi ntabwo yarigeze njyana iwabo. Yambwira iwabo papa na mama bari barapfuye, ambwira ko aho mukuru we batumvikana. Iwabo sinari impazi, sinari nzi naho atuye. Urumva ubugoryi? Ibi ndi kubivugira iki Eric? Ntabwo ndi kubivuga byo kwitaka. Hari abantu bifata kumva avuza ubuzima bwawe uko butari, kumva aragereranyije, ko ntabivuza ukuntu bitari. Rero iyo hari umuntu uri kuvuga ibintu ubuzima bwawe uko butari, wumva rimwe na rimwe bikubabaje. Cyangwa se ukabona ukavuga utahari bino bintu mbivuze, hari umuntu byanatangira ibyo yaragiye kwinjiramo, cyangwa bigahumura undi wari wese uri muri uwo murongo. Yes, uri muri uwo murongo akaba yamenya ukuntu yitwara, kuko haracyariho abantu wenda bafite ubwonko nk'ubwanjye bw'icyo gihe. Hanyuma ngewe nta kintu byari bintwaye kuba ntazi iwabo, kuba ntazi aho ataha, nta kintu byari bintwaye. Narakomeje rero mbaho ngaho, ubwo bagiye gusaba no gukanda byibuka ari mu kwa 5 2009 ngire ngo 2008 2009 gutyo. Hanyuma ubukwe bwari buzabe mu kwa 8. Akantu rero gakomeye hatangiye uko ibintu bimeze nk'intambara hagati yanjye n'Imana, reka mbyite ntyo, guhera muri kwezi kwa 5 umaze gusaba no gukwa kugeza mu kwa 8 ubukwe bujya kugera. Urumva ngiye ntabwo nari nzi ubuzima buke na gato kuri uwo muhungu. Sinari mbuzi habe na zero. Nari nzi cyakora ibintu byose yambwiraga yabaga mbeshya. Nari nzi ko acuruza imyenda Kimironko, ariko yarambeshyaga nta myenda yacuruzaga. Abyo nari nzi ako kanya. Hanyuma rero byaje nyine urumva bamaze gusaba no gukwa, basabye ari nko mu matariki nk'icumi niba ntibeshye, bigeze nko mu matariki 25 gutyo ukwezi kwa 5 kwenda kurangira. Nibwo natangiye kujya, abari abantu bemera ubuhanuzi, hari abantu bemera ko Imana ivuga, hari abantu bemera ati Imana yambwiye gutya, hari abantu bemera ngo umuntu Imana yamuntumyeho. Imana rero ni ushobora kuba utabyemera cyangwa ubyemera, ariko birakora. Abantu batangira kumbwira ati Imana y'abantu yakuntumyeho, cyangwa nabandi nk'ahantu twicaye nka gutya turi benshi, kumva ngo hano hari umuntu witwa Mugwaneza asenga, ubwo umuhanuzi wenda akaba ni ikimenyetso kiwe, wenda Imana yamuhaye ntago mbizi. Hanyuma rero bibaho, ubwo Imana yatangira kujya ntuma abantu, Mugwaneza hagarika ubukwe urasa umugabo wawe, hagarika ubukwe urasa umugabo wawe. Avuga ati se ibi bintu nkora iki? Jewe ubwanjye ngiye gusenga, ntago nagiye gusengera mu bantu benshi, nagiye mfuka amahano yenyine mbwira Imana ati Imana reka nkubwire, uyu muntu yankunze ureba wari uhari, umunsi nemera ko bajya gutanga inkwano wari uhari, umunsi bajya gusaba no gukwa imiryango igaterana wari uhari, kuko utambujije ibyo bitaraba. Numva nyine Imana yumvise, ndabibwira ati rwose buretse bino bintu ntago nabihagarika. Irakomeza iranshe nayo kubera ko ikunda ubugingo, cyangwa hari sinzi ukuntu nabisobanura, ikunda ubugingo kurusha umubiri. Ntago yarebaga yo guseba kwanjye hari kwako kanya, cyangwa se yarebaga ibiri imbere ikabona bizaba bibi, yanandeba ikabona sinzabasha wenda kubyihanganira, kavuga ati reka mbihagarike. Ndongera nsubira gusenga, ndabibwira ati rwose Imana we namaze kumva umuntu uti rero ndakubujije uriya muntu uzamusange. Noneho ndota inzozi, ndota ngo turi kumwe turi kujya ahantu, ariko ngo yacukuye icyobo ngo agerekaho nk'ibintu bimeze imitumba y'insina, ashyiraho nk'ibitaka, ariko imitumba yoroshye cyane ku buryo ntitwakandagira turagwamo, twese tukajyana
twese tukajyana. Noneho rero ngo ndota tugeze aho hantu ngo ndi kuhabona imbere yanjye ariko nkibwira ko ari nk'inzira bahakoze nshyashya. Noneho ngo umuntu ahita ampamagara mu nzu arambwira ngo umugore ngo uhagarara aho hantu ngaho imbere nuhajya uragwamo. Mpita musezera, ndamusezera yanga ko kumusezera ambwira ngo twaye tunyure hariya. Noneho ngo nkajya mbona ngo arimo nko kwivugisha ngo tugwemo ngaho kugira ngo unyange. Hanyuma turenda kuhegera wa muntu umumagaragaraza nshukuza akaboko bitankanguka. Ariko nabwo sinabitinda. Ndavuga ati ntago nasebya mama. Ngira mama gusa. Ndavuga ntago nasebya mama wanje, ningiye mu rukori wacu, ningiye mu ADPR wacu mu nzu, ndaba nsebeje ubutumwa bwiza, ndaba nkumva ibintu n'itorero muri rusange, umukobwa w'umurokore arabenze cyangwa baramubenze, mama wanje agiye gusubiza inkwano ningiye urabubenze nkumva ni ibintu harimo gushyikira. Njya gusenga mbwira Imana ati Imana rero, ngiye ndakubohoye. Yari yantumye umuntu ngo nagizaza ngo nagizaba iri muri ubwo bukwe. Ndabwira ati genda kubohoye rwose ntuzaze. Yego. Ndabwira ati genda kubohoye suzaze. Ariko aho kugira mama wanje asebe. Ati wa mana ndaho. Ngiyewe ndakubohoye ntuzaze. Ego nakanwa kanje. Ariko mbere mfite nk'imyaka nka 17 nenda gusatira 18 nigeze ndota inzozi ri. Ibi bintu ngiye kuvuga nurota inzozi ukabyuka uzibuka buryo uzazandike. Nigeze ndota inzozi ndabyibuka ku rusengero iwacu nasengeraga hari mu itorero rya Kicukiro Sheri ku mutugudu witwa Niboye. Twari dufite ukuntu bari batugabanyije amakorari kubaka ibikuta by'urusengero. Bari baguye urusengero baduha abantu bari kunyumva baho barabyibuka. Abantu bari bahari icyo gihe nibo bumviye uyu buhamya barabyibuka. Twari dufite ukuntu bagiye bavuga ati korari yacu Penuel yubaka igikuta cyo hepfo, korari deni yubake hariya, mbese baduhaye ibice n'ibyiciro nyine. Hanyuma mu ijoro ndi buzinduka njya ku rusengero ndota inzozi, ndota ngo nakoze ubukwe. Ndota nakoze ubukwe ngo noneho ngo uwo muntu wari umugabo wanjye ngazana imodoka nyine taxi voiture zindi zifite amabara y'umuhondo, zifite ka taxi hejuru nyine kakano kanditseho taxi. Nyinjiramo nyine nk'umugeni, turagenda ngo ngiye kubona mbona nyine maze kwinjiramo n'uwo mugabo ibindi by'abakwe n'ikintu bimbaze. Icyo nzi cyo nuko twinjiye mu modoka, twamara kwinjira mu modoka tukajya mu muhanda ugororotse, umuhanda nyine wa kaburimbo ugororotse. Ariko kuri kote yo hepfo, kuri kote yo hepfo sinahitegereje, ahubwo nitegereje kuri kote yo haruguru hari hameze nk'ahari ishyamba. Hari ishyamba, iryo shyamba ryari rimeze nk'ishyamba rya kimeza. Ishyamba rinini rya kimeza ririmo n'ibyatsi rya kimeza ridahingwamo. Ariko hari ukuntu hano haba hari amazinga y'ishyamba, hano hari andi mazinga y'ishyamba mo hagati hagiye harimo nk'ibyatsi n'ibiti batemye ukuntu ubona wanyura mu nyine bitakubangamiye. Mbona turi kunyura muri uwo muhanda nyine udafite amakorosi. Ndo turi kunyuramo ngo turirukanka cyane, imodoka irihuta cyane ngo haza umuyaga mwinshi. Haje umuyaga mwinshi ngo inzugi zivaho. Inzugi z'imodoka zivaho ziratakara. Ariko zavuye kuri kote gewe ndimo. Umuntu arazamfata akaboko arambwira ngo va muri iyo modoka ngo umugabo si wawe. Ndi umwana nyefite 17 umuntu azirotoreye ngiye kumuvuga. Nabona ubuhamya azabyibuka. Hanyuma naramanutse manuka nari ngeze kuri Duhami Kadiri. Barabakora amafu ya soya. Niho nari ngeze nkahurira na mwarimu wanjye yitwaga Yoweri. Yoweri ndamubwira inzozi na Rose, ariko ubwo ntago nzirangije byagenze gute. Nagiye kubona umuntu akuye mu modoka, arambwira kuva muri iyo modoka. Nambaye ikanzu y'abageni nyine n'agatimba. Arambwira kuva muri iyo modoka, umugabo wawe suwo ahita nyereka mu mpinga y'umusozi hejuru rwose kuryo akora nk'iminota 20 kugira ngo umugereho. Arambwira ngo dore umugabo wawe ngo uriya mu mpinga y'umusozi. Ntabwo amuribaga. Yaranteye umugongo. Mvamo nyine arandekura ndazamuka. Nzamura gutya amakanzu. Ndirukanka. Rimwe tubona muri filime. Nkabyo bintu byo muri filime. Ndirukanka mugeraho muhobera kinyuma nyuma nyine anteye umugongo, njyewe ndi nyuma y'umuhora mbera mfashe mu ndaye. Deja ndakanguka. Mu gitondo mpora na Yoweri, mwene we ndazimurotorera. Yari arambwira ngo mugwane ngo noneho yitwa Habineza. Yitwa Habineza Yoweri, nanjye nkitwa Mugwaneza. Kunda kunyita nyine umukobwa we. Abantu bamuzi ku izina rya Papa Gitangaza. Abantu bamuzi bazabira. Yoweri abantu bamuzi kuri Yoweri apana Joel byanyu by'Ikigali. Yoweri ariko izina ziriho cyane ni Papa Gitangaza, mperuka tuye mu nce za Kagarama. Yego. Hanyuma arambwira ati n'umugwaneza ubundi bukwe akenshi abari urupfu. Ariko se ibyo bintu byo kumva wari uri mu modoka y'ubukwe umuntu akakuvanamo ukazamuka umusozi ndamenya mbigusobanurira gute. Numva nyine ntaga agiye kunsitaza, numva arimo kugana, numva nyine ibintu mbwe simbyumvise. Ndikomereza nabarakomeza, ariko izo nzozi sinazibakirwa.
ndagarutse nanone ngarutse nsubiye inyuma ngiye mu by'inzozi ariko ngarutse nanone ku gihe cy'ubukwe sasa urumva nari maze kubwira Imana ati ndakubohoye ntuzaze urabizi bajya rero mu murenge ku wa 4 urabizi ko bajya mu murenge ku wa 4 yego i Kigali ntago mbizi niba ari Kigali gusa ntago nta makuru nari mfite ku wa 5 ntago makuru nyafite hanyuma ngiye nagiye ku murenge tuhageze usanga ntigeze yandikisha umurenge urumva n'ubwana n'ubugoryi bwanjye ngiye ntago abashingirwa barabamanika iminsi 21 ni n'uwo munsi mu gitifu yabitubwiye yabimbwiye yuko babamanika ngiye nta makuru nari mfite kuba abantu bajya kwirika kuri liste ko babashyize kuri liste yego aho rero muri uwo murenge ntari buze kuvuga hari umuntu wari uyoboye yari umuhungu yari umusore muremure ndagenda ndamubwira ati ibintu uko bimeze bitya ndabigenza nte ati nsohokena mu biro executive w'umurenge ndangije mu gitondo saa 11 bari bandangiye ahantu atuye ngiwe mu rugo nahageze ndakomanga umukozi arankingurira ku marembo urugiye gute wari ari uko wibuze kuri liste nari nibuze deja kuri liste iwacu baratwerereye muri icyo gitondo cyangwa muri urumva deja twari twagiye kureba ko duhari tuzasezerana ku wa 4 nko mu byo ku wa mbere dusanga tutanditse ngewe narinzi ko nshobora gutereta kwinginga gitifu nkamuririra akankira ku rutonde rw'abagomba gusezerana gitifu rero nazindukiye urumva nari maze iminsi mushaka akambwira ati wowe nk'ubwo urashaka umugabo w'iki koko waruhinja avuga ati wapi nge narakuze mwereke invitation nabwo rwose giti mbabarira ati ntago mfite umwanya wo kukwakira ariko nza gufata decision nzindukiriwe mu rugo umukozi warankingurira yaratuye Kabeza hirya imbere hafi na Matutina hanyuma aranyakira amaze kunyakira arambwira ati umukozi we nguma hanze numvaga mfite amarira menshi numva nsebeje mama wanjye wibaze mama wanjye wari watumye mbohora Imana ati ntizirirwiza numvaga kubaha mama wanjye aricyo kintu cya mbere cy'ingenzi kandi n'uyu munsi numva mama w'umuntu ari umuntu wo kubahwa abantu baba mama bubahwe hanyuma ndagenda gitifu rero haje nyuma yanjye haje abandi bantu benshi ariko nkomanga mu gitondo yarabyumvise hari n'umukozi we yarabimubwiye ntago mbizi abantu rero baje hanjiye umupapa w'umunyamurenge arababwira ati umwana wazindukiye n'umukobwa n'abari buze ndinjira muri salo ye kumbaza ibibazo ndarira koko ndarira ndikunenga gitifu ati wowe wa mwana bigenda kubwiriye watashye ukajya mu rugo ndabwira giti ubukwe buri kuwa 6 kuri 19 urambwira yuko ndabwira mama ngo iki nawe uri umuntu mukuru mbwira ukundi ubwire mama ndabongira ati mu bwenge Imana yaguhaye mu bushobozi Imana yaguhaye ufite ubushobozi bwo kubwira ADPR kansezeranya gitifu yibuka umutwe umwana araha ubu se ndabwira ADPR gusa ndabwira ati wowe gerageza ukuntu bigenza sinkuzi ubwira ADPR insezeranye kugira ngo mama adaseba ngiye ntabone nitaye ku gaciro kanje numvaga ngiye nshaka kurengera mama wanjye adaseba mu babyeyi ababyeyi urabizi mu cyaro bamuza ibyo bintu by'ubukwe bwo gupfa ntago nabyimaginaga ntago nyine nabyimaginaga ntago numvaga uburemere bwabyo ahubwo numvaga mama wanjye basijya bamuvuga nabi ukavuga ati ibiki n'ibiki noneho nkagaruka nzigaruke kuri njye nyirizina kuko ngaruka igitutsi kiri bujye kwitorero ryanjye hanyuma gitifara ariyumvira arambwira ati rero wa mwana we ngiye kukwandikira igipapuro kigusezeranya muri ADPR hanyuma utegereze ukure zaze ngusezeranye ati yego gitifanyirikira igipapuro arakima giteraho na kashe y'umurenge yuko ADPR ngeri bunsezeranye mu bibare bari bunsezeranye hanyuma nkagenda nkaba mugore sinakubwiye ko Imana nari nayibwiye ngo nize kuko ntago yaje byanyabyo Imana ntiyigeze hari impamvu Imana yambuzaga ibyo bintu nabibonye mu nyuma abantu b'abasore bajye banagerageza be kubingegera niba ndi buvuga ingegera simbizi ibaze gutereta umukobwa ukagenda amafaranga yo gukwa ukayaguza umuntu cyangwa se ukagenda ukagurisha nk'akarimi wanyu bagusigiye ukagurisha umugabane wawe 8 wawe kandi ugiye kubaka umuryango nta kazi ugira nta kintu na kimwe ufite uzahera hubaka umuryango ukagurisha 8 kugira ngo ukunde ubone uwo mukobwa none usasa ibintu byose ukabitira kuva kuri kimwe kukiza ku cyanyuma ugatira inkweto ugatira ikoti ugatira nimvuga na mucikopa uri buze guseba wenda inkweto niko batagashobora kubitira ariko afite ibindi ku ruhande bitewe n'ibintu bigezweho yabanaga n'abandi bahungu n'imyenda yambaraga ntiyariye yari yabo bajamo jewe ntago nari mbizi
buriya hari ibintu ubu ngubu njya nkunda kubwira abakobwa ngo ujye ukunda umuhungu 50%, indi 50% b'imibare, kuko kutagira imibare ugiye kubaka urugo nibwo buswa bwa mbere bubaho. ko bavuga ngo iyo ushatse kuzana imibare mu rukundo ngo birapfa, ahubwo ngewe utazanye imibare wese biterwa n'icyo yahuye nacyo. Mu mibare ahubwo udafite mu rukundo udafite imibare buryo uba ufite ubwenge buke. Uba ugomba gukunda kwanza. Abajya bavuga abahanga ngo urukundo n'irindagira ry'ibitekerezo. Niba ari irindagira ry'ibitekerezo rero uba ugomba kugerageza ukibuka ukamera nk'ukangutse ukagaruka mu murongo, ukavuga ati uno muntu ko tugiye kubana twaba tugiye gukora umuryango, uyu muntu bizagenda gute, ese tuzabaho gute, wenda ko nabagaburirwaga n'iwacu cyangwa se nkaba nigaburiraga bizagenda gute. Ngewe rero nkuko nakoraga byaje kurangira ambwiye ngo yaguze ibintu byinshi, ngo hanyuma rero ngo aza kugwa manka y'amafaranga. Ndabyibuka twe tuvuye kubonana na pasiteri, ku rusengero rwo mu Bibare, turaza tugera hariya bahita gute munsi y'icyamitsingi agahanda gakata kajya mu Bibare, aho hantu niho babaga. Turi kugaruka arambwira ngo agiye kwinjira mu nzu yabo ngo azane amafaranga, aho hantu bahahamburiraga imyenda, aho hantu yabaga, ngo azane amafaranga ngo hanyuma tujye Kimironko ngo ajye kwishyura ibitanda yakoresheje. Wumva ukuntu iyo umuntu hari ahantu agera akabura ubwenge. Yinjiye mu nzu yabo, ngiye ngoma ku muhanda, nahubwiye ko ingeso yo gusura abasore ntago nayigiraga n'uyu munsi, kandi ntago impano zo gusurana ntago nzigira. Nshobora kumenya ko urwaye nkateka, kubera ko irikata atari bubashe guteka, nkateka ibyo kurya, nkakora ibyo kunywa, nkaza nyine mfite ikintu kinzanye. Ntago nje ngira impano ivuga ngo ndagenda nicare kwa Eric twicare tubari inkuru. Iyo mpano ntayo ngira, ariko sinabyize, ntabyo ngira nyine. Ndi mu rugo mba ndi mu rugo, ntabwo mba ntahari nagiye mu bimfitiye inyungu. Hanyuma ntatinze yagiye mu nzu nyine, ajya mu nzu amaramo nk'iminota nk'icumi cyangwa nka 20, kimpagaze numvaga nta kintu bintwaye. Rega burya kuba umwana biraryoha, kuba umwana umva nyine biryoshye du basi. Sinari nzi gukundana nyine ngo mfiringe gukundana, reka kandi burya yarakibana n'abandi basore kugeza ku munota wanyu. Hanyuma yakoze gerajya mu nzu amaramo nk'iminota 20, aragaruka, tuzamuka kaburimbo tubona ku cyamitsingi. Tugeze neza ku cyapa cya mitsingi, nibuza ahantu kiri neza impande yacyo, niyo mpageze sinjya nibagirwa ibintu byambayeho mpagaze aho hantu. Arahagarara arambwira ati mugwa neza ntikarama aricyo mushaka kukubwira. Nese ni igiki? Ati tega amatwi nyine nyikubwira. Ati sinkubwiye ko ngiye mu nzu kuzana amafaranga? Ati takakanya tuvugana simfite n'igiceri cy'ijana. Nibyo bitanda nakubwiraga ntabyo nigeze nkoresha. Nta kintu kimwe nigeze nkoresha, nta n'inzu nigeze nkoresha, buriya mba hariya. Yari ubukwe ni kwa gatandatu. Mugeze kuwa kangahe? Byari nko kuwa kabiri. Bamaze gusinyisha ku murenge ibintu byose gitifu yamaze kubinkora cya gipapuro cya gitifu ndagifite. ADPR yemeye kugushingira. ADPR nyine bwo yemeye igomba kunshyikira ngiye nta cyana nari mfite nta n'ikintu na kimwe cyambuzaga kugira igikuriro cyanjye n'igihagararo. Ntago bari kureba imyaka yanjye mu bwonko bandeba, bari kubirebera gusa kwiranga umuntu wari wabonye n'igitifu, kandi abwira ko bidashoboka. Nanjye nk'umwana mbwira ngo nkomeza mbwira gitifu ngo mama wanjye aravuga ati ndakuri kushyigirwa n'itorero, ariko leta ntago yagushingira. Toro ntago rigendera ku myaka. Ndamubwira nti rero kuko ADPR nayo nta torero ryapfa ni bamwe sinzi niba banahari, ariko ADPR ntiyaguri kunsezeranya ntafite uburenganzira bwa leta. Urumva we yanyandikiye igipapuro, abantu bari bahari barabyibuka, niba zabona ibibazabyibuka. Icyo rero nari mfite bari bagiteyeho kashe y'umurenge, nyishyira pasiteri aracyemera. Hanyuma ako kanya nabaye nk'umuntu utitiye, ariko sinanabitindaho. Ntekereza ko ari ubwana n'ibitekerezo hari bikeya n'ubugoryi, sunda bivuga gute. Hanyuma ni ikintu kitoroshye, ni ikintu utapfa kumva. Uri kumva kubona umuntu babubwira ngo umuntu w'umusore akakubwira ngo nta kintu afite na kimwe, ngo nta n'ahantu ho kuba afite, kandi mufite uko kuwa gatandatu wowe ugahita ushakisha uburyo uri gukemura icyo kibazo. Urumva ukuntu umuntu ayoba, kandi niwe ugomba kugikemura. Nari kugikemura se gute? Nyine natangiye gushakisha uburyo mbitekerezamo. Tutatuye Kimironko, jya kureba umuntu wari nka parewe, waje nyine ari yungirije parewe mu gusaba no gukwa. Ndamubwira nti ufite gahunda yo gusebya mama, atese bimeze bite? Ndabimutekerereza byose.
wowe ti mama kabisa ikibazo cyari mama wawe ikibazo ngiye cyane mama wanjye kugira ngo njye gusebya mama cyari ikintu kidashoboka nene nabwiye Imana ni wowe urakomeye kandi wowe ntujya upfa wowe urahari mama wanjye ejo cyangwa ejo bundi yava mu isi ntabwo nshaka kuboza mama wanjye ngo mushyireho icyasha afazari ubwo wowe twazabivuga nejo wowe tuzabivuga nejo wowe buretse ibyanjye manze mbikore nzagaruka yewe bakoko kura Imana ni nyagasani n'ukuri ni data wa twese mwiza ni data wa twese mwiza ariko none ibyo yakugeneye nishaki uzageze uzabe ufite n'imvi izabigukorera ku murongo uko bikurikirana hanyuma rero buri Imana ni umukozi cyane w'umuhanga ijambo ry'Imana rivuga ngo ihagarara mu itangiriro ikamenya ibyiherezo vuga ngo yo irakuzi wari uri mu bitekerezo byayo utari waremwa mama wataragutwita naho gutwitiye niyo yari yakomeje kumenya ikureba ikureberera nizi rero uburyo uzakura n'uburyo uzabaho n'uburyo uzasaza niba uzabyara niba utazabyara nibibizi niba uzapfa ukiri umusore cyangwa ukiri umukobwa nibibizi ibintu byose niba bifite uburenganzira n'ubushobozi bwo kuguhagarika cyangwa kukureka ugakomeza urumva njye nabibwiye kandi buri upfukamye usenga Imana irumva kandi n'ubupfapfa bwacu ejo bundi rero nsoma ijambo rivuga iriya jambo rivuga by'abakobwa 10 ukuntu umukwe yatinze bose bagasinzira ikibazo si ugusinzira ahubwo usinziranye iki ikibazo si ubucucu ahubwo ni icyo uri kurengera Imana yararebye n'isangano umubyeyi kandi ngiye ndi kurengera umubyeyi wanjye yari ko iravuga ati reka nubishe undi mubyeyi tina mubyeyi usuzugura undi tireka ndekuye umubyeyi ahabwa agaciro umubyeyi n'umubyeyi Imana rirandekamisha agaciro mama wanjye ariko nkubitirwamo n'ibihosho n'imihini Imana data wa twese byari ibintu biteye ubwoba aho bagabo rero bari baraho bashatse ukuntu babigenza ntibuka ukuntu byagenze barambwiye ngo rero natwe nk'abantu bahagaze iwanyu ntabwo turi buze gutuma ubukwe buhagarara ndavuga ati ngewe akakanye icyo nshaka nidushaka tuzakore mariage dutandukane nyine he kugira umwe atahi wawe ndatahi wawe ariko sinshaka ko mama wanjye aseba mama yari yabaye mama wanjye kandi ubwiye nkuru yose mama ntayo yarazi sinzi ukuntu byagenze icyo nibuka nuko nafashe amafaranga nakoreshaga mu isoko rya Kabeza nkayamuhanga ajye kuyishyura inzu yishyura inzu samuduha ubukwe rero bwarabaye bushekeje na fanta yari afite inzu simuvuga ko inzu sindi kubwira ko inzu ari njye nari nayishyuye muri ubwo bwana bwanjye n'ubushwire kamvuga gutyo njye nari nishyuye inzu kurenga icyo kwishyura inzu habe n'ikintu na kimwe nta mushiki we wari uhari nta n'uwo narinzi nta mukuru we nta murumuna we niwe gucuranga iwabo nta kintu na kimwe mama we na papa we bari barapfuye ngo kera afite imyaka 5 yandushaga imyaka 13 yari umuntu mukuru ariko kuba umuntu mukuru ntago bisobanura ko ufite ubwenge ushobora kuba uri umuntu mukuru nacyo kiba kibabaje guta umuntu akura nta bwenge afite agakura akagira imyaka 20 agakura akagira imyaka 30 nta bwenge afite adatekereza atimagina ngo ibintu ngiye gukora n'ibiki yibaze ngo ese kino kintu ubundi kizangeza kuki icyari kibabaje kuruta ikindi buriya ntago ushobora kumara kwiga ugatinda kubona akazi ariko ufite mu mutwe nubwo wakena ugakenana ubwenge isaha n'isaha uzakanga ubwenge bwawe babuzagira ikintu buzamara hakuzi gukena ugakenana n'ubugoryi ikibazo urumva ngiye akazi kanje kari kabaye nk'agahagaze deja kari kanahagaze ninjira mu bukwe nari maze iminsi ngura utuntu na mama nawamfasha n'abandi bantu bamfasha n'abakusengera iwacu bamfasha nkuri ibintu byose biragira igihe cyo kusaza kiragera baza gufata umugeni nk'ibisanzwe tujya mu rusengero mu bibare gusezerana kubera ukuntu ubukwe bwasaga ubyibuke neza n'uyu munsi amafoto ndayafite abantu bicaye mu bukwe bameze ngo hari abantu bicaye imbere nka 4 ubundi agomba kuba nayazanye hari abantu bicaye imbere nka 4 bameze ngo ubundi mu bukwe abantu bose babishimye ariko nanjye nari mfite umubabaro uwo mu rwego rwo hejuru nari mbabaye ku rwego numvaga namukubita ariko ndashaka gusebesha mama hako ntashaka gusebesha mama wanjye cyaraziraga gusebya mama kandi rega mama yubahwe hanyuma ubukwe bwarabaye urataha tujya aho hantu nyine twari twarakodesheje tujyayo ndabyibuka njya kumuha amafaranga yagiye kunyereka akantu k'akazu k'icyumba na saro gato yandavuga ati Yesu we mama ntabwo angerera ahita hankura akahita ntwara ntabwo yatuma nguma hano hantu nishaka inzu nini
uzashaka amafaranga aza kumbwira nyine ko nta mafaranga afite biba ngombwa ko nta muntu ujye kubwira ngo byagenze gutya sinenda kubitungutsa muri korari yanjye bari kunseka kandi ngiye nanga guseba hanyuma rero ubukwe burataha baraza baratwikurura birarangira kuwa tumva ko ari kuwa gatandatu ku itariki 19 z'ukwezi kwa 8 ngire ngo 2008 hafi aho bwarakeye ku cyumweru kuwa mbere ngire ngo kuwa kabiri hari abantu umuntu nyiri imisego yo mu ntebe baza kuyitwara Urumva? Nyiri imisego yo mu ntebe baza kuyitwara haraza arayijyana ntabwo ngiye nari mbizi sinari nzi ngo igihugu kiri kurwana n'ikindi nari nzi ko nubwo tunyuze muri Starago ndende nubwo bitari byoroshye kuko ariko bikemu nta n'impeta batwambitse utuntu tumeze ntibuko utwari two ariko nta mpeta batwambitse rwose ngenda byibuka no mu bintu byanambabaje nacyo kirimo numva nimbona ngamira mu mutima ngo nimbona amafaranga nzakora ubundi bukwe tu kubera ko ntabwo icyo gihe nakoze ubukwe rwose nibuka ko babajije impeta ntabyo twebwe ngiye ntabyo narinzi kandi we nakubwiye ukuntu yandotaga ari mukuru cyane ariko nawe yari ikigoryi mubabarire gutukana hanyuma byagenze gute urumva nimba koko ari kuwa kabiri baje gutwara imisego y'intebe kuwa gatatu uwigitandaza kukijyana ego kuwa kane baza gutwara inkweto zabo yari yambaye nyine ubwo hagati yo kuwa kabiri no kuwa gatanu bya bintu by'ingenzi bituma abashyitsi bazi wawe baje kubitwara abantu bo muri korali yanjye bamwira ngo bazaza kunsura ngiye nkababwira ko ntahari numvaga nyine nazamubwiye se ko ntinya guseba nta muntu n'umwe wigeze abimenya twaririmbanaga n'umwe nabo nibazabona iyi video ndabizi bazikanga ntago babizi hanyuma rero kuwa gatandatu umusore nawe yasengaga ku rusengero wacu yasengeraga ngo mu bibare ariko ari umukristo wo muri ADPR hanyuma kuwa gatandatu mu rukerera ku cyumweru nyine urumva mu rukerera rwo ku cyumweru nibwo yabyutse ngo ashaka kujya kureba umuntu witwa Royizi sinzi niba gikorera Kimironko arabyuka arangije arambaza ngo impeta ye ko atari mu kuyibona noneho ndamubwira ntabwo mbizi kandi koko sinari mbizi arakomeza ngo arayishaka ako kantu kari akantu kameze nk'akagozi sinibuka rwose akari kupe ntabwo yari impeta rwose hanyuma rero hakurikiye iki yakomeje antesha umutwe bigeze aho ndabyuka maze kubyuka ndicara ajya muri salo iyo nzu yari inzu nini ifite nk'ibyumba 4 na salo n'atari 3 araza yarakaye cyane uburakari bwinshi simva ko ari kwa gatandatu twarakoze ubukwe ku wundi washize azana icyuma kino wahatisha arambwira ngo arabizi yuko twashakanye ntamushaka kandi nabyo nanigeze mubwira ngo arabizi ko twashakanye ntamushaka ngo nyine ntamuha impeta ye ngo arancagaguramo ibice mu cyumweru cyabo ntabwo ari ukwezi ndikanga ndarira cyane hako umutima urambwira ati wirira ahita afunga urugi rw'icyumba imfunguzo arazifata arambwira ngo ushaka impeta mwango kandi nusohoka simbye mbere ngo wata wayishyiriye abandi bantu ngo ushaka ko ngo bazagutunga ngo ibiki nshaka impeta saa 12 ziragera saa 1 ziragera sinzi ukuntu twa dufite agakofureri kameze nk'agafite utuntu tw'uturabo kuntu kari ako kantu kakameta kari kasesiyemo sinzi ukuntu nayi kunkumuye karatara kankarahiri ndicaramira nk'umuntu byaye yagiraga uburyarya kuko uhita apfukama agahita nsaba imbabazi nyinshi muri icyo gitondo twari tugiye gushima Imana ko yadukoreye ubukwe bwiza nizi ko se ku rusengero bajya gushima Imana muri ibyo ngibyo ko kuri nayishakaga narebaga nko hasi nahaguruka akankubita nk'urushyi nyine yagiraga ingeso yo kurwana akankubita uri umwana ndi shana nubwo rubwana muri se barasi nari nk'agashwi we akankubita ugahaguruka ukagukubita nk'urushyi ukajya kureba munsi y'igitanda munsi ya matera uri kurira amarira ari mu maswa ntabwo ubasha kureba neza nyine byasaga nabi turitegura tujya ku rusengero tugiye ku rusengero
baravuga nyine ngo tugende tujye gushima Imana. Ndabyibuka ko ubundi ngira umunwa ariko ndabyibuka ko bampaye mikoro ndavuga ngo ndashima Imana ko yadukoreye ubukwe. Iryo jambo ryonyine yaba hari abantu bose barabyibajije, njyewe bundi mbaho ndi umuntu ukunda guseka, sinkunda kuba mu mubabaro kenshi. Narasohotse rero Marene wanjye arambaza ngo ese kubera icyo wavuze kuriya muryamaho nyine ndarira, arambwira ngo aho ugene ndaza kukureba. Nka saa 8 nyine Marene yaje mu rugo, birarangira nyine. Ngana dukomeze nyine. Uyu muntu avuga nyine ibintu byamubayeho, hari igihe bigeraho akumva biramurenze. Nuko turataha nyine Marene aza kutureba, arangije aravuga ngo singira ikintu mbwira Marene. Hano twagiye mu cyumba kwicaraho nyine, urumva abantu baba mama, hari haje Marene n'undi mu mama, bagombaga nyine kumbaza bimeze gute. Rero abantu ngiye namubonaga yaraje mu rugo, wenda yari yagiye yaza nyine nkumva sinakingura, nkashaka aho kugira ngo njye gukingura nkashaka ahantu njya kwihisha. Umugabo atashye. Yego. Ntabwo yarazi ngo naganire na Marene. Marene yamaze kugenda arankubita ariko byanyabyo. Umuntu ari gukubita nyine ngo waganire na Marene kandi ntiyakumvise. Ahari yatekerezaga yuko nabwiye Marene ibintu muhe nabyo mu cyumweru kimwe, kandi n'ubundi torero nta kintu ryagufasha uretse kubabwira ngo uretse kuza bakabakomeza bakabwira uko zubakwa, nta kindi kintu na kimwe bakora. Kandi ngewe nari mfite cyari igihano cyanjye kuko Imana yambujije kubana nawe ndabyanga. Nagombaga kubibika nk'ibanga kuzageza igihe bizarangira. Kandi ntiwanabwiye n'Imana ngo ibane nawe, urayibwiye ati niyigende. Ngewe nari nayibwiye ngo biretse nizaze izareke nyine ngewe mbanze nubahishe mama wanjye. Sinari mfite n'ubushobozi bwo kwigwira mama kuko ntiyari yaramuntumye. Nari umwana utari uwo kujya gutanga raporo ngo urugo rwananiye. Burya ikiza cyo kuba mu nzu y'Imana ubu uri umwana ariko ufite ubwenge. Hanyuma rero twarakomeje nyine turabana, ambuza gusenga, ambuza ibintu byinshi, ariko kandi mwarabanyasenga. Yego, yangaga yuko ahari nzajya nko mu rusengero nkabivuga, ariko ndakanira nyine nanga kuko ntiwareka gusenga. Hajya n'ubundi nyine njya gusenga, najya gusenga nyine nk'umuhanuzi akitumbukiza nka hirya iriya kaza iravuze ngo urarugosa urwaye nkavuga atabaze mu bashya abyihore. Ariko njye nari mbizi ko n'ubundi atari urwanjye tu, ariko nari mbizi bizi ko rutazaba n'urwa Imana warayibwiye. Yego. Noneho ngera igihe nanga abahanuzi mbangiye iri kubusa, nkajya mvuga ko abahanuzi bahanura ibinyoma kugira ngo hazagira umuntu uvuga amabanga y'urugo rwanjye. N'abahanuzi twagiye tubana abo twanye muri korali barabizi ko nangaga abahanuzi, nabaziranaga ko nabo kubera iki rero, kubera iyo mpamvu kugira ngo bataza kurasa ku ntego ko byanjye. Naje rero kugira igihe ndatwita, ndabyara mbyara umwana w'umuhungu. Hanyuma ariko maze nk'amezi 3 mfite inda y'ukwezi n'igice cyangwa nk'abiri, ntabwo nzi ukuntu byagenze, niba ari we wagurishije ibintu nashyingiranywe, niba byaragenze gute. Cyo nzi nuko natashye ngasanga nta kintu na kimwe kiri mu nzu. Uvuye kwa muganga? Mvuye ku rusengero, ndabyibuka hari habaye mwene ya nama yisoza umwaka. ADPR ikunda kugira inama zisoza umwaka mu maparuwasi. Muri iyo nama yo mu maparuwasi niho nari nagiye. Hanyuma rero icyo gihe nari nanakinze nawe adahari, njye watwaye imfunguzo. Ntashye nsanga mu rugo harijimye, ngiye ndebye nsanga batwibye. Noneho nabyo byose narashyingiranywe. Umva hari mama mare yanjye, amavalize, ibiki byose n'imyenda yanjye n'ibiki. Wewe rwose imyenda ye yari hari ni nk'ibiri. Nsanga byose nta bihari. Mama mpamagara kunuze hari hakibaho aba defense. Imyenda y'imituku. Ndamuhamagara hari umutipe witwa Jean Pierre, ubwo ni mwisengeneza wanjye, yari umuroko defense muri Kanombe. Ndamuhamagara
ndamubwira ati ibintu bimeze gutya na gutya na gutya, arambwira ngo njye aho ngaho ku kagari haruguru kuri kaburimbo, ndagenda ndababwira nyine urumva naribazaga mu mana none ndabigenza gute. Abapolisi abo bantu bose haje abapolisi n'abaroko defense baje kureba nyine ibyo bintu byabaye. Ndabyibuka imvura yari yaguye, arangije aravuga ngo nibigendere ngo ibintu nabyohereje iwacu ngo twabanye ntamushaka. Iryo jambo ryarababaje. Wowe Teddy wafashe ibintu ubyohereza iwacu kubera impamvu yabivuze irahari. Muri iyo minsi nubwo byari bimeze gutyo, murumuna wanjye yari yahaje ahamara nk'icyumweru agiye kugenda. Nubwo rero twakoresheje ibyombo byinshi kubera wari uhari, twebwe turi babiri, reka twoze ibintu byose tubisubize mu makarito yabyo, hanyuma tusigarane amasahane nk'abiri cyangwa 3 n'amasororo 2 n'iki ntabwo nshaka kujya noza ibintu byinshi. Inda ntoya iraderanjana, turabyoza turabihanagura tubisubiza mu makarito. Yatekereje rero ko hari ikintu naganiye na murumuna wanjye ko ibintu bigomba gusubira hehe kujya iwacu nkazagenda mbisangayo. Noneho aho wenda yanabyibajije ngo abimbwira abivugira imbere ya polisi n'abako defense. Ariko aha muri iyo karitsiye twamazemo iminsi bari buryo ureba umuntu ukamubona. Uwo mupolisi wari waje aramubwira ati wa mugabo uyu mwana ntabwo ibyo bintu yabikora. None se wamukoreye iki cyatuma mukoze ubukwe muri iyi minsi ariko mwatubwiye hakita pakira ibintu akajya iwabo. Basigara ari we ubwo bakurikirana n'ababyeyi regana bo baba bafite iki baramubwira ati kushura ko hari ibintu bibi umukorera ukeka ko ashobora kugucika akagenda. Nico yasi mu byondo ndarira uwo umureko defense arazarambwira ati hagurukire rwose te kumwe kuki mushaka muri abana nyine nari umwana bigaragara. Hanyuma rero twarakomeje nyine icyo gihe urumva bari batwaye ibintu byose nana maternity isigaye mu nzu nta kintu na kimwe. Ndabyuka uwo munsi naraye hasi. Defo ya mbere rero yari afite ikibazo cyo gushaka kubaka urugo, nta kintu afite. Ikibazo cyo kubaka urugo yatiye ibintu ariko ribasi rwubake watiye ibyo bintu byose babitware ariko utangiye gushirika ubuto ushaka ibyawe. Ntiyashakaga gukora, yarambwiraga ngo ndacyari mutoya ngo nakora zasaza ngo bantware. Yari yanga gukora nicwa n'inzara, yanze gukora nicwa n'inzara ku rwego udashobora kumva. Icyo gihe nari mfite ibiro 74 iwacu nari mbyibushye n'ubu kandi sinanutse. Nagize inda y'amezi 7 mfite ibiro 51. Rego byumva ibiro 23 none ufite n'umwana mu nda. Nkagenda nkabwira Imana ati rero Mana mpamvu nje imbere yawe no kuri umubyeyi ariko byari ibyanyabyo n'uyu munsi we ngo ko ndengera mama nakongera nkamurengera. Yego iri n'uyu munsi nabikora. Nkabikora kuko mama yantwise akambyara akandera akampeka akanyitaho akankunda urukundo ntahari. Uri umubebe ntago umeze nk'udahari, akankunda urukundo nkora mu muriro ntabizi ko ari umuriro akaza yiruka akawunkuramo ibintu byose nyine aba ahari nk'Imana. Ubundi mama akenshi aba ahari nk'Imana yawe niko nabyita. Rero ubwo bubabare bwose aba yaragize nibwo numvaga nshaka guha agaciro ku buryo adaseba noneho mu bandi bamama bagenzi be. Rero n'ikindi gihe nakongera nkabikora nkuko nawe bibaye ngombwa ko yongera kumbyara yakongera akambyara. Aho rero ntago byari byoroshye, bwari ubuzima bukomeye cyane bukomeye butoroshye. Inzara byageze ku gihe buriya niba hari ikintu kiryoha no gukizwa, ikintu cya mbere kiryohereye no kuba umukristo mwiza. Numvaga muri nge ndi umukristo mwiza kandi cyane. Kuba utwite udafite ikintu wambara ndabyibuka naramubwiraga tese biragenda gute ko nta kintu na kimwe gihe numva mu mezi 3 ibintu banumwikuruje byari byashize. Biragenda gute niba wenda mpuye na Eric akawuri ati ibirongoranwa byarashize ibi twikururwa bya bintu bitwikurura by'ibiryo umuceri bishyimbo biki. Hanyuma rero nahura na Eric wenda akavuga ati mugwaneza ubundi ngiye nkunda kurangwa no guseka kumva nishimye umva da amahoro. Twahura na Eric akavuga ati mugwaneza se yabaye iki wenda ukama nka 2 nkani nkagenda wenda nkabihahisha. Urumva nta bindi bintu nabaga nzi byo ku mpande. Aka kanya sinzi kubana n'umuntu ngo mbe navuga ngo aya mafaranga ngo ndayatsimba hariya ntabwo ibyo bintu mbizi. Hanyuma rero nkagenda nkaha kubera ko wenda mvuze ati 2,000 rero byari bigishoboka ko wabihahisha 1,000 ukajyahisha ikindi ukaza kujyahisha undi mwanya. Nkahaha bikeya kubera n'umubabaro n'agahinda yaza nkamubwira ko bya biryo giye nabihozwe akarya
mfite umubabaro numva agiye gushwanyuka ukarya nyine agahaga bikarangira yarangiza tukaryama naje kugera nyine igihe tuva aho hantu muri iyo nzu twamazemo amezi nk'abiri cyangwa 3 tuvamo nyine aratubwira rero urumva twamazemo 2 twari twarishyuye ukundi niye ntiyabasha kukwishyura aratubwira Alphonse ngo tuve tumuhe inzu ye Alphonse niba nyumva ndamusoje muhe inzu ye hanyuma tumuhe inzu ye tujya kuba ahantu muri Sahara mana we twabaga mu yigo munsi ya Sonatube twabaga mu nzu nyine akishyura nk'ukwezi kumwe nabwo wenda sinzi ukuntu yabigenjeje inzu yagiye mu kazu gatoya cyane nako narakarebaga nkananuka niyumva hanyuma rero ukwezi yishyuye kwashira bagahita batubwira ati muduhe inzu yacu wenda yavuze nyine ntabwo afite amafaranga ku itariki wenda itariki yawe y'ukwezi yageze ku itariki ya mbere kandi wishyuye ukwezi kumwe bakubabariye urengejeho iminsi 5 urengejeho iminsi 10 wahita ubona ko umuntu uzazishyura inzu byari bimeze nk'aho ari igihano cyanjye nanze kumva rero kwanga kumva byanze bikunze byagombaga kongeraho ingaruka yari twahuraga nkumva ngiye kukubwira ibintu birimo kumbaho ijwi rigahita rivugira inyuma yanjye rikambwira ngo ceceka wanze kumva ceceka wiganirize Eric ngewe nzakurengera uko eri niyo nabandi bufungura mu icuri ijana bikanga ahubwo wakomeza umbwa y'umugwa neza nkarira nkenda gupfa kamwe suri kurizwa n'iki ntacyo mugwa neza mbwira uri kurizwa n'iki ntacyo tugatandukana nyine kuvuga ati bomana uramwana se yego rero reka dusubikira yego ko byaye biryoshye subikira tuzasubukura nzababwira nyine naje kubyara gute se nyuma yo kubyara umwana byagenze gute se byakomeje gute nzakomeza mbahereza amaparita Imana igumugisha Teddy reka tugushimire cyane dushimire buri muntu wese wabanye natwe muri kino kiganiro cy'ubuhamya niba utarakoze subscribe yikore kugira tuzabane no mu kindi gice cya kabiri cy'ubuhamya bwa Teddy niba wabukunze niba hari aho wumvishe bwagukuye niba hari aho wumvishe bwakugejeje ujye ubishyira muri comment kugira ngo tujya gukora ikindi kiganiro tubihereho turagushimiye cyane rero yego ndishimye cyane kandi ko mwanyakiriye Imana ibamugisha kandi tuzakomeza kubana no mu bindi bice akoze cyane